Mbona unzindukiye. Nope. Gira vuba, gira vuba, ndagiye. Aya ntabyo kugira vuba vuba. None se uje gukora icyo ahubwo ko unzindukiye nyine? Nshaka amafaranga y'umutekano kandi mbatiye utishyura. Ihangane, ihangane, usanze. Ngo nihangane? Usanze nta. Nihangane mu gazi. Se nyine ko wari akazi nanjye nariye nyine, kandi nari ngiye, nari nshonje. Ntabwo. Ahubwo usanze ngiye mu kazi saa turi. Mu kazi kiki? Jya mu kazi utishyura amafaranga y'umutekano. Ubwo se wagira ngo nyakure nyine? Umutekano wicunga ntabwo bindeba njyewe. Gira vuba, gira vuba, unyishyure. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura iwanyu. Uno munsi uzi amafaranga urimo, ariko Angahe? umaze imyaka 2 utishyura, urumva? Ariko imyaka 2. Niba uri kubihakana, nzana ahantu wishyura turebe. Ngaho nyereka umuntu wandinze w'igisambo nyine, mbone nishyura. Umuntu w'igisambo? Umutekano. Nawe ubwawe uri igisambo, sibyo? Ntanagufata kandi gufasha. Uramfasha, ufashe, ndi kwiba Utishyura, iwanyu, ndi kwiba. utishyura. Basi ukwanyu. Cya gicucu kandi sha byo nanga bitanu by'iki gihe. Ibintu ubyange cyangwa ubikunde, ariko ntabwo ndenda umujura. Kandi sha harya. Mbese mu ndangagaciro mugira abayobozi n'izo? Uretse abakobwa bandi warabamaze, sibyo? None se icyo ni ikibazo? Aho ngaho ntabwo bihurira n'ubujura. Nayo ni case cy'uru, ahubwo reka ngwereka akandi kantu kazima. Aya ntabyo bintu. Uretse se, uretse by'umutekano, reka tube tubireke. Kandi ugire vuba vuba sha. Nyine mfashe bite kandi tube Ariko shamu. We, ninde wapfuye? Ninde? Wenda bitanu aho ngaho, wenda atangwa kubishyira imyaka yose, nta kibazo. Ndetse ni oya. Kandi ikibazo cyawe rero ni icyo ngicyo. We, ikibazo ufite ni kimwe ahubwo. Cyawe ukora faveur nzima. Urashaka kunyaka ruswa? Ni ruswa mfashe mwana, 5000 ni ruswa? Ni iki? Siko mutajyanye. Ndetse 5 hano uje Mu mutwe. kuguza, uri kuguza cyangwa? Oya, wowe ufite ibibazo byinshi uri gukekwaho na leta, sibyo? Na Leta iri kugushakisha cyane. Ahubwo ndabona n'amasaha ari kugenda akura, agira vuba vuba. Amasaha yakura ntabwo ibyo bindeba, sibyo? Birakureba nyine. Iragushaka, Kuko n'uwo unzindukiye mu Ahubwo. cya kare. Cyane cyane. Cye cyane. Begging me. Ari cyane. Wetin be this? Wetin be wetin be this? Ibyo Wetin be by'umutekano this? ubanza wishyura. Hanyuma se muyobozi? Gira vuba. Wowe nyine ukuntu bimeze, tufata gutya, turi kumwe nyine n'ahantu nimugoroba. Ryari ejo kumwe, ryari? No munsi zingahe ari? 30. 30? Kandi ko batanga kuri zingahe? 29. Tegereza 35 nzakwishyura. 35 se zibaho? Wisha wize. Harya oya. Mbwira we wize. Oya, nka 31 se ntazibaho nazo? Ziba, ariko ntabwo ari buri kwezi. Eh. Wowe. Uku ni ukwezi kuzajya. Umva, umva ibintu byoroshye. Ehe. Wowe reka tubipange, ejo nzaba ndi kumwe na wa mukobwa wa mu uze kuza utuma muganga. He shock you. Kandi nutinda Oya, kuguhamagara se byo byo guhamagara bijemo gute? Ahubwo wewe ukumva ko kugira ngo byorohe, uzajya umpamagara. Wowe uhite nzagwereka ahantu tugiye ute. Sha ntari ibintu. Yamye. Wakomeza, komeza. Kandi Wakwanze kugenda ni iwanyu. Ugere vuba, njye ndakeneye. Eh, sawa. Urete rero. Sawa. Akeneye. Sawa, komeza. Ibyo 5 byo bishyireho. Ese kwanze kugenda ni iwanyu nyine? Ibyo 5 nabyo bishyireho. Sawa. Sawa. Usuhurize wa mukobwa w'iwanyu. Ndamubwira nabi. Eh. Ese muyobozi, kuko unangiriye mu nzira? Nope. Yishyura byo bingaruye, sibwo ngejeje kubwira ndukira nawe. Ese ubu ngubu Dore amafaranga. 31 zageze. Mirongo ingahe? 31. Twavuganye ryari? Twavuganye 31. None ubu ni ryari? Ni 30. Yego, namubwiye 30. Sawa. Zana amafaranga. 31. Oya, oya, zana. Oya. Gira Ntabyo. vuba, gira vuba, gira vuba. Oya, niko tuzavuga neza. Njyewe nande? Wowe nawe, njye nawe. Manzi, shyira hano amafaranga mwanjye, ibyo uvanga Sawa. nawe. Zana amafaranga mwanjye. Kukunambika. Zana amafaranga mwanjye. Uhondagure. Shaka se ibindi bintu byo kugira. Uzi ko noneho Zana amafaranga tubwe tugire. Aho nta muntu Zana amafaranga, ishyura umutekano, ishyura umutekano. Kugira abafana baze. Ishyura umutekano, ishyura umutekano. Ntabyo umutekano. Shaka ko turwana hano se? Oya, nabyo ahubwo babanze kubasanga sha. None se muyobozi? Gira vuba sha, gira vuba. Ahubwo we wagira vuba ukambira mu nzira. Oya, gira ishyura mwana umutekano wanjye nigende se. Ubwo se kwishyura umutekano n'itegeko? Ni umutegeko nyine, nuse uzi ko wicunga umuntu uryamye rero kabyuka Guhera kugira kwa ngo mbere kugera umutekano kwa wicunge. Ngambwira igisambo wandinze nyine. Nabwo werega uri igisambo, nahoze mbikubwira kuva kare ko nawe uri igisambo. Rero ngiye mutekano ikintu. Ishyura iki? Ishyura mu nzira nigenda hari. Nduva mu nzira n'abayobozi dusigaye dukubitwa koko. Ku matorero ya barakara.